gusoma ijambo ry'Imana ryanditse mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka, igice ni icya 2, turahera ku murongo wa 8 tugeze ku murongo wa 20. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Musa amagambo aranditse ngo, marayika abwira abungeri ko Yesu avutse. Muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana, bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza avukiye mu murwa wa Dawidi, uzaba Kristo umwami. Iki ni cyo kiri bubabere ikimenyetso, nuko muri busange umwana w'uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja, aryamishijwe umuvure w'inka. Muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo zisingiza Imana ziti, mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, no mu isi amahoro abe mu yishimira. Abamarayika bamaze gusubira mu ijuru, abungeri baravugana bati, nimuze tujye i Betelehemu turebe ibyabayeyo, iby'umwami Imana itumenyesheje. Bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja aryamishijwe umuvure w'inka. Babibonye babatekerereza iby'uwo mwana nk'uko babibwiwe. Ababyumvise bose batangazwa n'ibyo abungeri bababwiye. Ariko Mariya abika ayo magambo yose mu mutima we, akajya amutekereza. Maze abungeri basubirayo bahimbaza bashima Imana ku byo bumvise byose no ku byo babonye nk'uko babibwiwe. Twakira ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Nk'uko tumaze kubisomerwa, ijambo abungeri ryagarutsemo kenshi. Abungeri ubundi ni abashumba. Mwese tugaruka muzi abashumba muzi, murabazi. Abashumba nyine ni abungeri b'inka cyangwa se b'intama. Ariko ni urwego rw'abantu ruciye bugufi, ntabwo ari abantu bakomeye muri classe sociale. Mu rwego rw'abantu, mu cyubahiro cy'abantu, abungeri ni abantu bafite ikibazo gikeya cyangwa se nta nacyo urebye. Ariko urabona ko iyi nkuru nziza yo kuvuka kwa Yesu, abungeri cyangwa se abashumba nibo bagiriwe ubuntu bwo kubwirwa iyo nkuru nziza mbere y'abandi bose. Burya rero imbere y'Imana twese Imana idufata kimwe. Ntabwo bavuga ngo urakomeye cyane mu maso y'Imana. Twese Imana tubona nk'abantu bayo, yishatse ikoresha ibyo ishaka nuko yakoresha n'uwundi. Hari Imana yahisemo abungeri, nibo Imana yahisemo kubwira inkuru nziza ibonetse ku isi y'uko umukiza abonetse, kuri iyi si. Nk'uko nabibabwiye, mbere y'uko Yesu avuka, isi yari ifite ikibazo gikomeye cyane, kuko nta mukiza isi yari ifite. Ariko Yesu amanutse akemera kuvuka, akavuka nk'umuntu, nk'uko abana bavuka, mbese Imana ikihindura umuntu, ibintu byose bihinduka. Niyo mpamvu tunezerewe, niyo mpamvu twishimye, niyo mpamvu ubona kuri Christmas. Burya nubwo abantu banywa, abandi bakagira gute, bakabyina, abandi bakagura imyenda, ariko abakristo twe tuba twishimiye ko isi yabonye umukiza. Amen. Uyu munsi ni umunsi mwiza cyane, dufite ijambo ry'Imana ryiza cyane n'ubundi, kuko turi kubwirwa yuko hari inkuru nziza yabonetse. Badusomeye amagambo menshi, nashatse ko bayasoma, ariko reka nsubiremo gakeya gusa. Ngo muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami
burabagirana bubagota impande zose. Marayika yaje, ubwiza bw'umwami Imana nyine buraboneka, kuko marayika abaje aserukiye Imana, abatumwe n'Imana, aza afite ubwiza bw'Imana. Ndabifuza kujya mugendererwa n'abamarayika kugira ngo ubwiza bw'Imana bubazeho. Amena. Ndifuza ko abamarayika baza mu rusengero hano, cyangwa abamarayika baza ku muntu wumva ijambo ry'Imana, ubwiza bw'Imana bukabagota. Amena. Birakwiye ko munezerwa. Inkuru nziza yabonetse, Yesu yavutse, dukwiye kwishima tukanezerwa. Amena. Ntabwo ukwiye kubaho ubabaye, tukwiye kubaho ufite umutima udakeye, kuko twabonye umukiza wacu. Amena. Twabonye umukiza wacu Yesu yaravutse, yatangiye gahunda yo gucungura umuntu avuka kugeza aho aducunguriye asubira mu ijuru, yarangije umurimo wamuzanye. Amena, amena. Habanje marayika umwe nk'uko twabibonye, ariko nyuma yaho gato ngo haza izindi ngabo zo mu ijuru nyinshi z'abamarayika nanone begera wa wundi noneho baba benshi. Habanje marayika umwe, ubwiza bw'Imana buraboneka, ababwira inkuru nziza, ntabwo ko yabwirije. Ubundi abamarayika ntabwo bashinzwe kubwiriza. Umurimo wo kubwiriza ni uwacu twebwe abakozi b'Imana. Ntabwo marayika w'Imana ari ubwiriza ijambo ry'Imana. Ariko hariya hari hataraboneka umukiza, abamarayika yakoze umurimo wacu kandi ni byiza. Yavuze inkuru nziza, nuvuga ko yabwirije. Yarabwirije, yavuga ko umukiza yabavukiye mu murwa wa Dawidi. Yavuze ubutumwa bwiza. Hanyuma haboneka na kwaya y'abamarayika benshi baje bavuga ngo icyubahiro kiri cyane icy'Imana mu ijuru, hanyuma no mu isi amahoro abe mu yishimye. Amen, amen. Nuvuga ko abamarayika bakoze umurimo ukorerwa mu rusengero. Uwa mbere yaje arabwiriza, abavuga ko umukiza yavutse, avuga inkuru nziza. Yavuze inkuru nziza, yarabwirije. Abandi baza ari kwaya bati icyubahiro kibi cy'Imana, hanyuma no mu isi amahoro abe mu yishimye. Mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, hanyuma no mu isi amahoro abe mu yishimye. Urumva ko ibintu byo mu rusengero byakorewe aho ngaho. Umwe yarabwirije, marayika umwe, abandi baza baririmbira Imana. Amen, amen. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo atari menshi ariko y'ingenzi. Ndagira ngo mbabwire mujye mufata amahirwe yanyu igihe habajeho. Amen. Imboga zibona abantu, imboga zibona abantu. Ubushize twabonye yuko ngo Yesu ngo reka amasome ngo bari babuze umwanya mu icumbi, reka amasome ngo abyara umuhungu w'imfura, ku murongo wa 7 ubwo ngo abyara umuhungu w'imfura, amworosa imyenda y'impinja, amuryamisha mu muvure w'inka, kuko bari bagize gute? Bari babuze umwanya mu icumbi. Icumbi n'icyongereza tubyita inn, mbese ni nk'aho hari bakibikira abantu. Ni ukuvuga ngo Yosefu na Mariya bagiye muri inn, bagiye aho amacumbi, mbese mu nzu y'amacumbi. Noneho bagira abacumbi bavuga ko nta mwanya, bati mugende nta mwanya, huzuye mugende nta mwanya uri hano. Ariko batazi yuko uwari kwigiza yarinde ari Yesu. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi yise ngo Yesu ntagucike. Yesu ntagucike. Nuvuga ngo hari igihe Yesu aza akagucika, because yatuba amaso tukamenya ibintu bije mu buzima bwawe. Ntukagire itorojeka ngo wirukane. Ntukagire wirukane ibije, kuko ntabwo uzi uburyo bijemo. Bariya bati ntacumbiye, Yosefu na Mariya mwabaturage nta macumbi. Bari bavuye na kure banananiwe, nabwiye ukuntu baje, indogobe ihetse Mariya nyine izicugusa Mariya igihe habyariye nyine ageze hano kuko yabyaye n'ubundi mu nda byatunganye ubwo yanoze. Ariko icyo nshaka kuvuga uyu munsi ni ibyiciro by'abantu babiri. Hari icyiciro cyaba ari abantu bari bafite inzu y'amacumbi, babwira Mariya na Yosefu ko nta mwanya waboneka aho ngaho, mugende nta mwanya uboneka, kuko bari babuze iki? Bari babuze umwanya mu icumbi, nta mwanya mugende. Iki ni icyiciro cya mbere. Donc nyiri inzu y'amacumbi cyangwa se abanyiri inzu y'amacumbi
bahakanye kwakira Yesu, banze kwakira Mariya na Yosefu, kandi Mariya atwite Yesu wabugiye no kuvuga tegeza kubikira muri iyo nzu y'icumbi umugisha bari kuba bafite batigiye mugende nta mwanya. Icyo ni icyiciro kimwe. Ikindi cyiciro ni icy'abungeri. Abungeri bo barabyumvise, bumvise inkuru nziza, babonye ukuntu bigenze, babwiye ko hari umukiza ubonetse kuri iyi si, ngo basize amatungo yabo bajya kureba uwo mwana wavutse. Amena. Iyo mugiranye abantu babiri mu nzu y'amacumbi bo birukanye abashyitsi, mugende we Mariya na Yosefu, mugende nta mwanya mwabona ahangaha ko amacumbi yarangiye, nta mwanya ukiri hano. Mu by'ukuri ntabwo nabayaga ko babikoranye ubugome, ariko iyo baza kumenya uwa gatatu uri kumwe nabo na Mariya na Yosefu, iyo baza kumumenya uwo ari we, bakaba bazi n'Imana mu by'ukuri, bari kwemera bagashakisha uburyo bakurikira Yosefu na Mariya, ariko ntabwo bagize amaso yo kubibona. Burya iyo umuntu w'Imana, Imana igiye guha amaso ugahumuka ukabona ibyo abandi batabona. Kuko Aburahamu yabonye abashyitsi, we aravuga ati reka mbage itungo muri ikimasa cyangwa inka nakira abashyitsi banjye. Ntabwo bamwibwiye, ntabwo bavuze ngo turabareka ngo tuje tubuye mu ijuru. Yabonye abantu, Imana imuha amaso kumenya ko abo bantu bakwiye kwitabwaho. Barabakira kandi bamubwiye inkuru nziza ko umwaka utaha azaba afite umwana. Amena. Urumva iyo ikijijwe, Imana iguha amaso yo kumenya ibintu. Wabona umuntu uti uyu muntu ntabwo ari umuntu ubwiriza, ahubwo reka mwiyegeze. Iyo ufite amaso y'umwuka ntabwo wirukana ibintu byose bije. Hari ibyo wakira neza ukabiha agaciro. Iyo ufite amaso y'umwuka ntabwo wirukana abakozi b'Imana ubapfushinga mu gihe simbashaka, kuko ntabwo uzi ngo bakuzaniye. Amen. Ubwo rero ngo mvuge kuri ibi byiciro bibiri. Icyiciro cy'abafite igicumbi cyahisemo nabi, kuko cyaje kwakira Yesu. Reka mbere rero tubiyane ariko bavuga banze kwakira Yesu wari uje kandi akeneye igicumbi aho ngaho, banze kumwakira. Icyiciro kindi nicyo abashumba bumvise inkuru nziza, baravuga bati ngo bagenda bihuta, ku mirongo 16 ngo bagenda bihuta basanga Mariya, oya 15 ariko ariho mpera, ngo abamarayika bamaze gusubira mu ijuru, abungeri baravugana bati nimuze tugire Betelehemu turebe ibyabayeyo, iby'umwami Imana itumenyesheje. Ngo bagenda bihuta basanga Mariya na Yosefu n'umwana w'uruhinja abyarishijwe mu muvure w'inka. Hari ikindi kintu bakoze, ngo babibonye babatekereza iby'uwo mwana nk'uko babibwiwe. Ngo ababumvise bose batangazwa n'ibyo abungeri bababwiye. Urumva deja abungeri bakoze umurimo wo guhamya Yesu. Hanyuma ku mirongo 20 ngo maze abungeri basubirayo bahimbaza bashima Imana ku byo bumvise byose no ku byo babonye nk'uko babibwiwe. Ngo basubirayo bahimbaza bashima Imana. Urumva abungeri si kujya kureba Yesu gusa bukiye, ahubwo banatanze ubuhamya bavuga ibyo abareka bababwiye. Urumva batangiye kuvuga ubutumwa aho ngaho, babwira Mariya na Yosefu bati abareka batugereye kandi batubwira ibi n'ibi. Hanyuma bavuyeho kandi none bajya kubwira abantu bagenda bahimbaza bashima Imana. Urumva uretse na Mariya na Yosefu babwiye icyo gihe, bagiye kubwira n'abandi bantu bose bashoboye kubona muri uwo mujyi, bashoboye kubona mbese muri ako gace. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza abungeri bahise babusakaza. Abambere babubwiye ni Mariya na Yosefu, hanyuma bavuyeho bajya kubwira n'abandi bose bashoboye kubona aho bagiye bakora bose, bagiye babwira ubutumwa bwiza bw'inkuru nziza bumvise. Uyu munsi ndagira ngo mwumve iki kintu, ni ikintu gikomeye numvise ntishuriwe mu kanya. Hari igihe Yesu akugenderera ntumenye ko ari we.
hari benshi banga kwakira Yesu bagira ngo ibi bati ni Yesu kuvuga na pastor kanaka bakagenda kumwakira kuko avuzwe na pastor kanaka yenda cyangwa se umuvuga butumwa kanaka cyangwa se bati ni babandi babaturage bari kuvuga ibya Yesu bakakugendera kuko bivuzwe yenda n'abaturage babo cyangwa se akaboneka n'izindi mpamvu zindi zituma umuntu atakira Yesu. Ariko mu by'ukuri Yesu we aba yaje. Yesu ashobora kunyura muri jyewe, ashobora no kunyura mu wundi. Ntabwo ukwiye kwigizaho umuntu ukubwira ubutumwa bwiza, ntabwo ukwiye kwigizaho umuntu ukuzanira inkuru nziza y'ijambo ry'Imana. Ntukwiye kumva ubihiwe n'inkuru nziza y'agakiza k'Imana, ukwiye kuryoherwa n'ibintu by'Imana, kuko muri iryo jambo ry'Imana, Imana imiramo igakora imirimo n'ibitangaza mu bugingo bwawe. Ibi byiciro bitekerejeho usanga hari umukoro dukwiye gukora twebwe abantu. Imbere yacu Imana ihashyira ihitamo, Imana ihashyira guhitamo. Bibiliya itubwira ngo shyize imbere yanyu umugisha n'umuvumo, icyiza n'ikibi, uhitemo. Muri iki gihe cya none turabwira abantu ko Yesu ari we gisubizo ku bantu bose, tugasaba abantu ko bakwiye guhitamo Yesu, kuko guhitamo Yesu ni ukwiteganyiriza imbere yawe ubahateguye ko hazaba heza. Abantu bamwe bagahitamo kutamwemera, abandi bagahitamo kumwemera. Urumva ko umuntu azazira choices, umuntu azazira guhitamo kwe. Kutazajya mu ijuru kwa bamwe bizabitewe n'uko bahisemo nabi, bahisemo ahantu hatari ijuru. Ariko Imana yo iba yakoze umurimo wayo yo kukwereka ko hari ijuru, hari na Gehenomu. Donc hari ijuru, hari Gehenomu, hari ijuru, ihitamo kimwe. Guhitamo ijuru ni uguhitamo Yesu, uguhitamo neza. Noneho ku bijyanye n'ijambo ry'uyu munsi, bariya abantu b'abanyamacumbi banze guhitamo gucumbikira Mariya na Yosefu, kandi Yesu ari mu nda ya Mariya. Ubwo bahisemo neza? Bahisemo nabi. Ariko abungeri bo bamaze kumva inkuru nziza, bahise birukanka bata amatungo yabo. Dore mabiri ikintu nabonye ahangaha gikomeye. Ntabwo biri tubwira ko hari abantu babasigariyeho, ntabwo biri tubwira ko hari abantu basigaye ku matungo, ntabwo biri tubwira ko hari ababungeri bamwe basigaye aho, ahubwo bagiye bose ngo bihuta bagiye kureba uwo mwana wavutse. Ariko Imana yacu ni nziza. Niba basize amatungo yawe, Imana irayaprotectinga, nta cyaba. Kuko bagarutse ntabwo tubona ko bagize ikibazo cy'amatungo yabo, basanze yose agihari. Ariko bagiye bose bayataye, bajyana n'inkuru nziza bumvise, batakibuka n'amatungo yabo. Bugira ibintu by'Imana bikwiye kugeza ahantu utanga uwiyibagiwe. Iyo ubaye nk'uwiyibagiwe ntuba wabishoboye burya. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umuntu byaba ari gutunga iby'isi byose ntabwo uri ubugingo bwe. Ariko umuntu wamaze kumenya neza uburyohe n'imbaraga cyangwa se n'agaciro k'ibintu by'Imana, hari ibyo yirengagiza, hari ibyo areka, hari ibyo avamo, hari ibyo atareka, hari ibintu areka, hari ibintu byamuryoheraga avamo, hari ibintu yiyibagiza kandi akabishobora rwose, hari umwanya wavamo akajya mu wundi. Iyo bamaze kumenya Yesu, hari ibyo ureka. Bariya bataye amatungo yabo uko yakabaye, baragenda batakivuga ko bafite n'amatungo, aho bajya muri inkuru nziza bumvise bagiye kubwira Mariya na Yosefu ibyo babwiwe na marayika, kandi bagiye kureba cyane cyane umwana Yesu wavutse. Amatungo yabo ntacyo yabaye. Reka mubwire, nukwita Yesu humura, ntabwo byawe bizangirika. Imana izita ku byawe, ngo iyo witaye ku by'Imana, Imana nayo yita ku byawe. Ababungeri babashije kubona Yesu wavutse kandi n'amatungo yabo basanga ntaho yagiye. Dukwiye kugira kwizera ko Imana ihatubereye, kuko amatungo no kubera iruhande intare ikayajyamo amwe kandi uhari. Nuba kuri kumwe n'amatungo ntabwo ari byo bitanga umutekano w'amatungo yawe, ahubwo umutekano w'amatungo yawe uterwa n'Imana ufite. Amen.
bityo rero ukurikiye Imana ukwiye kwizera ko Imana ihakubereye. Humura ntacyo bizaba. Humura akazi kawe ntacyo kazaba. Humura projet zawe ntacyo zizaba. Hari umuntu umwe wigeze kuvuga ngo sinzi yenda ko mu byumba cyane, abantu barasenze, abantu b'abajene basenga Imana bari kumwe na pastor wabo, noneho pastor akavuga ati musenge, hanyuma Imana ubwayo niyo izakora choice. Imana niyo izabwizamo uwo muzabana. Musenge gusa uyizere Imana, uyinjire mu Mana, usenge Imana, hanyuma wowe urekere Imana choice. Abahise n'abasenga ariko umusore n'abamama ndakari kufata yagira ikintu y'ubwo bagiye ngo nasenga ngiye kubona Imana ntoye mu utari nk'ingurube. We kandi ati ngoya ubwo ntabwo bazaguha utari ingurube. Kuko wowe senga gusa kuko Imana izi emotions zawe, Imana izi umukobwa ukunda uko yabasa inyuma, Imana irakuzi ingeso ze imbere, uko ingeso wakunda Imana irazizi. Imana izagushakira umukobwa mbese uteye nk'uko ubishaka kandi ufite n'umutima imbere ufite ingeso zihuje no gukunda, kuko Imana ikuzi cyane, izagukorera choice ihuje n'uko uteye. Banza ibyo kuko ariko zasenga kuko Imana yamuhaye umukobwa kuko umukwiriye. Amen. Bwira iyo witaye ku Mana, iyo witaye ku nyungu z'Imana, Imana yita ku nyungu zawe. Iyo witaye ku Mana, Imana yitaho. Kandi Imana izi ibyawe byose kurusha uko unabizi. Ubwo ndashimaga abawungeri jewe, ndashimye ukuntu bataye umukumbi wabo bakurikiye. Nyuma yaho abasobanura Bibiliya bavuga yuko ngo hari ubuhamya bwabonetse ko abo bashumba uburyo ngo bavuye aho ngaho bizeye Yesu, ku buryo nyuma yaho ngo baje kuba abantu bahamya Yesu mu buzima bwabo bwose. Nuko ko abo bashumba ntabwo byakiriye aho gusa, babonye Yesu wavutse baramwizera akiri akana gutyo, hanyuma kandi mu buzima bwabo bakomeza kwizera umwami Yesu no kumuhamya no gukizwa. Amen. Urumva ko hari ingero nabahaye, ingero zo mu icumbi hariya, bari abantu bafite amacumbi, sinshaka kwakira urubanza kuko ntibari bazi aho bahakaniye bari bo, ariko mu by'ukuri bagize ibyago niko navuga, kuko iyo baza kwakira Yesu mu nzu y'icumbi, mu mazu yabo y'amacumbi, hari n'ubwisha bari kuba winjiye aho ngaho rwose, uzi kugira hoteli yawe ukakiramo Yesu akavukiramo. Wari kwari umugisha udasanzwe, ariko ntibabimenye, nta maso y'umwuka bari bafite, bigijeyo Yesu n'abari ati mugende nta macumbi akiri hano. Byarangiye Yesu ubwo abaragiye. Hari igihe Yesu agucika umureba, hari igihe Yesu akagucika kandi yakugezeho. Mujye muprofita igihe wishyize kwegereza Yesu, gituma Yesu akwegera, yifatisha amaboko yombi. Yesu yagucika kandi yari yaje, kuko Yesu ari benshi agera imbere bakamwirukana bakamurojeta akasubirayo kandi bazabyita. Niyo mpamvu rero tuba duhendahenda abantu, nubona okaziyo yo kumva nk'ijambo ry'Imana nk'uko ukumva ijwi rikubwira ngo akira Yesu mu bugingo bwawe, cyangwa se ihane icyaha iki n'iki, bifatije amaboko yombi ngo Yesu yaje nyine. Yesu nuko aba yaje. Ubu Yesu ntakiza byanze bikunze mu bamarayika ngo aribo bavuga ijambo, Imana tugiye dukoresha twebwe abakozi b'Imana, tukaba duhagaze mu cyimbo cy'Imana. Yesu akatunyuramo agakora imirimo mu bumva ijambo. Ubwo Yesu yaje, ntimufate pozisiyo bari abo muri hoteli hariya muri ine bari abanze kwakira Yesu, mwe mufate pozisiyo, mufate icyemezo nk'icy'abo bashumba, mwe mujye kureba aho Yesu yavukiye. Amen. Mumwe amatungo yanyu ntacyo azaba. Babonye Yesu kandi amatungo yabo ntacyo yabaye, kandi bahise bemera Yesu baramwizera. Nyuma yaho baje kuba abakozi b'Imana, bagenda bahamya Yesu, bahise banakizwa. Ikintu nashaka kuvuga aha ngaha ni uko kuba woroheje mu buzima busanzwe ntabwo bivuga ko nta gaciro ufite. Imana yanyuze mu bungeri, ibanyuzemo inkuru nziza ibonetse ku isi ko umukiza yahavukiye,
Imana ntiyanyura mu bantu bakomeye, Imana ntabwo yanyuze mu batambyi bakuru aho ngaho, Imana ntiyanyuze mu bafarisayo n'abanditsi, Imana yanyuze mu bashumba baciye bugufi, aba nibo bamenye inkuru nziza ko Yesu yavutse. Amen. Ntukajye wisuzugura. Amen. Ntukajye wisuzugura. Nawe Imana yagukoresha. Nawe Imana yagukoresha imirimo ikomeye. Nawe Imana yagukoresha ibikomeye. Ntukisuzugure kandi n'abantu ntibakagusuzugure, kuko umuntu wese ni uw'agaciro mu maso y'Imana. Niba Imana yakoresheje bariya bungeri, nawe yagukoresha. Icyo rero ushaka kugerageza muri aka kanya ni uguhitamo. Hari igihe Yesu akuza iruhande, akaza imbere yawe, ntumenye ibyo ari byo ukajya mu bintu bisanzwe biri mu kuba, ntabwo Yesu yaje. Jya umenya igihe cyo kugenderwamo n'Uwiteka, maze Yesu naza umugumane. Amen. We kubera hariya birukanye, kuko hari umuntu Yesu yaciye umugani avuga ngo hari umuntu wari ufite umurima warimo zahabu. Noneho umuntu naza kumenya ko harimo zahabu muri uwo murima, ashaka amafaranga yo kugura umurima wose, ariko ashaka ya zahabu. Atanga ibyo afite byose kugira ngo abone amafaranga agure wa murima, mu by'ukuri yabaga yarazi ko aguze zahabu iri muri uwo murima. Iyo wamenye rero Yesu ko yaje, hari ibyo wakenera guhomba kugira ngo ubone Yesu. Wakwenda kugurisha ibyinshi ufite, ariko ukagura zahabu ubonye mu murima. Iyo Yesu yaje rero ugomba, hari ibyo wemera guhomba, kuko ntabwo ushobora gutunga Yesu umutungane n'ibintu byose wari ufite. Hari ibyo ugomba kureka byanze bikunze. Hari ibyo ugomba guhomba. Ntabwo uzafata Yesu umufata n'ibintu byose nk'uko wakabaye, ntibishoboka. Iyo ufashe Yesu hari ibyo ugomba gutakara byanze bikunze, hari inshuti uzatakara byanze bikunze, hari ibintu uzavamo byanze bikunze. Ubuzima buzahinduka, ariko buzaba buhinduka ku neza yawe. Nta gihombo uzaba ugiyemo, aho uzaba ugiye mu nyungu z'iteka ryose ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe. Guhitamo rero, turi mu minsi ya Noheli, iminsi mikeya tuba dutangiye bonane, ariko turacyavuga kuri Noheli kuko Yesu, kuvuga kwa Yesu kwahinduye isi, kwatumye isi igira isura nshya, kwatumye uzere kuri Christmas ku munsi wa Noheli ubona no hanze ibintu byahindutse, n'abatamwira baba batatse amazu yabo, bashyize n'urwandiko ku mazu no muri jaride hose. Mbese Yesu yaraje isi irahinduka. Niyo mpamvu tukivuga kuri Christmas, kuko turacyari mu minsi ya Noheli nyine ubu ngubu, niyo mpamvu twamuvuzeho. Ariko cyane cyane ijambo ry'uyu munsi biratuganisha mu kumenya guhitamo, kumenya igihe Yesu yakugendereye ntagucike. Ijambo ry'abatanditse ngo Yesu ntagucike. Uyu munsi hari ibyo wumvise ko bamwe birukanye Yesu batanabizi yenda, ariko tujye tugira amaso y'umwuka, tujye dusaba Imana iduha amaso y'umwuka kugira ngo amahirwe yaje iyo kuducika. Abandi rero abungeri bo bahisemo kujya kureba aho Yesu yavukiye, bahisemo neza, no bari kuvugwa neza, kandi ngo bahise banashyira Yesu mu bugingo bwabo. Nyuma yaho abakozi b'Imana bakomeza gukizwa. Urumva bahitamo hehe? Bahitamo abahoteli b'amacumbi cyangwa bahitamo kuba nk'abungeri? Ubwo mumenye guhitamo neza. Uyu munsi Imana ishyize imbere yawe guhitamo. Ijambo ry'Imana rikujeho gutya. Sinzi muri iyi minsi ibyo babayemo, ariko muri uyu mwaka hitamo neza. Amen. Hari projet umuntu aba afite imbere, reba ko bimeze neza cyangwa bimeze nabi, uhitemo ibyiza, ibibi ubireke. Harimo guhitamo neza. Niba utarakira Yesu mu bugingo bwawe, akira Yesu mu bugingo bwawe. Niba yagomba kwihana, ihane. Kujya kwihana rero guhitamo. Kwihana nabwo ni kwihana ubukombye bya bibi bagomba kujyamo cyangwa se wakoze, ugahitamo ibyiza. Uyu munsi umunsi wo guhitamo, tumere nk'abungeri, tujya aho Yesu yavukiye. Mu gihe abandi banze kwakira Yesu, abungeri bo bagiye kureba aho yavukiye. Uyu munsi ibintu by'Imana ujye ushakisha ahantu ibintu by'Imana bigana, aba ari hujya. Amen. Aho wumva usunikirwa kwigira mu Mana neza, injiramo nyine aho hantu. Amen. Kandi umwana ntabwo uzahomba. Abungeri baguze amatungo yabo, ariko bari bose basanga amatungo yabo yose agihari.
Imana izita ku byawe, niba ita ku Mana, Imana izita ku byawe, niba ita ku nyungu z'Imana, Imana izita ku nyungu zawe. Uyu munsi witemo neza, tujye gusenga Imana. Wihitamo kwawe ni ukuri. Sinzi mu mutima wawe uko utekereza, uko ubuzima bwawe bumeze, ntabwo duhuje ubuzima twese, ariko kugira ngo uyu munsi ijambo ry'Imana rikwereke guhitamo neza. Yesu ntagucike, Yesu ntagucike. Ibyo uri kwinginga muri aka kanya riha agaciro. Imana ikubwira iki? Yesu ntacyo ukeneye kwihana uyu mwanya. Yesu urumva nta kintu bicira urubanza ngo wihane. Yesu urumva Yesu ari mu bugingo bwawe, urumva Yesu ari gutegeka. Niba hari ikintu cyategekaga cyangwa se amajwi yanjye ari mu bugingo bwawe ashaka gusa ntategeka, yirukane mu izina rya Yesu, hategeke Yesu wenyine. Amena. Hitamo Yesu ategeke ubugingo bwawe. Hitamo Yesu akuyobore mu buzima bwawe. Hitamo Yesu akuganisha, akakuganisha, kuko Yesu niwe nzira ikuganisha mu ijuru. Amena, amena. Tujye gusenga Imana. Abemera guhitamo neza bakemera gusunikirwa aho Yesu ari, muhabwe gusenga Imana. Abemera gusunikirwa aho Yesu ari, ukumva ushaka kujya mu by'Imana, ukumva ushaka kwinjira mu Mana, ukumva ushaka kujya aho Yesu yavukiye, ukumva ushaka kujya aho Yesu avugwa neza, ukumva ushaka kujya ahantu Yesu afite icyubahiro, ukumva ushaka kujya aho Yesu avugwa neza, ukaba ushaka kwinjira mu bintu by'Imana, ukaba ushaka kuba involved mu murimo w'Imana, ukaba ushaka guha igihe cyawe Imana, ukaba ushaka kwiha Imana nawe ubwawe, ubugingo bwawe ukabuha Imana, ukaba ushaka mbese dufatane na bungere, tugere na bungere, tugere kuri Yesu. Amen, amen. Abungere basize umukumbi wabo bagenda ngo bihuta cyane. Iyo ujya kuri Yesu ntabwo ugenda wikandagira, iyo ujya kuri Yesu ugenda wihuta. Amen, amen. Iyo ujya kuri Yesu ujyamo speed, kuko iyo ujyamo speed Satani ntabwo ashaka kubijyayo. Iyo ushaka kujya kuri Yesu urihuta. Niyo mpamvu ushaka kwihana wihana vuba. Iyo ushaka kwihana uhaguruka vuba. Iyo ushaka kujya kuri Yesu uhita wihuta. Iyo ushaka umukozi w'Imana uhita utangira utabanje gushyiramo amakondisiyo menshi. Iyo ushaka kuba mu Mana ushyiramo ukihuta. Ibintu by'Imana bisaba speed, bisaba kwihuta. Amen, amen. Abashaka kwihuta binjira mu Mana, tujye gusenga Imana. Mwihute mwinjira muri Yesu, mwihute mwihana, mwihute musanga Yesu, mwihute mwakira Yesu mu bugingo bwanyu, mwihute mwinjira mu Mana. Amen, amen. Kujya muri Yesu bisaba kwihuta. Ibintu by'Imana bisaba speed, bisaba kwihuta, bisaba vitesse. Ntabwo kujya mu Mana ugenda wikandagira buhoro, icyo gihe ushobora n'ibintu gutangira. Ariko iyo wihuta ibyagutegeraga biva mu nzira byaje bikunze gutabihitana ahubwo. Biva mu nzira utabihitana uko ugiye aho Yesu yavukiye. Amen, amen. Ibintu bikurwanya biva mu nzira uri kwihuta ugiye aho Yesu ari. Kandi uyu munsi ni umunsi wo gukoresha vitesse, speed, kwihuta tujya kuri Yesu. Amen, amen. Kwihana ihute, gukorera Imana ihute, kujya aho Yesu ari ihute, kuva mu byaha ihute vamo, gusanga Yesu ihute. Ngo bagenda bagira gute? Bagenda bihuta. Muri Yesu dufite imbaraga, nubwo tuba dukuze tuba dufite imbaraga. Muri Yesu turihuta, ntabwo tugenda buhoro cyane, ahubwo turihuta. Kujya muri Yesu bisaba kwihuta, kujya mu mugera aho ntacyo gutangiriye, niba gishatse kuzogihitana cyangwa kikibwiriza. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, twemeye kuba nk'ababungeri baje kureba aho bavukiye. Mu gihe abandi bapimye icumbi, abungeri bo bahisemo gusiga n'amatungo yabo baza kureba aho bavukiye, kandi barahageze. Babwira inkuru nziza bumvise, bayibwira Yosefu na Mariya, kandi banavuyeyo ngo babibwiye n'abandi bantu bagiye babona, babwira inkuru bumvise, babwiye n'abamarayika bo mu ijuru ko Umukiza yavutse muri iyi si. Mwami wacu, uduhe guhitamo nk'abungeri, tugusange aho uri kandi tugende twihuta. Tuve mu byaha twihuta, tugusange twihuta, tuve ijambo ry'Imana twihuta, dushyizwe twihuta, tugire speed mu gutuka kwacu, cyo kubona intege nkeya, twihute tugusanga, twihute tuva mu bwiza tujya mu bundi. Ibintu byose byawe Yesu, uduhe imbaraga zo kwihuta tubizamo tubyinjiramo. Mwami Yesu, tugushimiye ko ufashije bene data bakaba bahisemo gukora nk'uko abungeri babigenje, bakaza bagusanga. Aba nabo bemeye Mwami Yesu kwihuta baza muri Yesu kugira ngo bakubone. Mbasabye kugira ngo Mwami Yesu Kristo ubakomereze mu buntu bwawe, kandi n'undi wese uri kumva ijambo ry'Imana muri aka kanya umuhe kuza yihuta agusanga, kugira ngo Mwami Yesu Imana yawe uzavuga tuzabashe kwiyumva twese tugeze mu ijuru mu izina rya Yesu. Amen.